Abasaza kuva na kera mutera umwana. Za nyiramabwatara wari wirengereye se. Abwatarwe n'iminsi. Ah, tara uruhara, nibe nanjye harimo akagofero. Jye tara uruhara, reka turyotanesha. Niko se muhu, niko muhu. Ndakumva. Iyi ndege iguruka nkasanga isha ari ubwa mbere nyije. Iyi ndege se ishaka ari ugutegereza, ni ugutegereza kabisa. Tegereza niba utazi utaha iwanyu. Cyane. Ese nk'uyu we ko wa mugani tuba dufite n'abana dukobokera, nk'uyu we waje ku ndege ngo bigendere? Hanyuma se ubwo Cyangwa iki aka nako wifashisha sha? Afashe ibiki? None se uyu Abafundi ndabaze. Twahuriye ahangaha nk'uko nawe twahahuriye. Ntabwo mbazi mwese. Ese nkawe kawe ko ndeba ukiri umwana mutoya, nk'ubu waje kurihangaza ngo bigendere? Iyo ndihangaje si imbaraga zanjye nkoresha. Harya watubwiye ngo witwa nde? Iwanyu ko bakiguhahira? Oya, niwe ndi kubaza, we umuzeyi. Watubwiye harya ngo Ngize witwa ngo nde? ni njye ushinze. Nitwa Mfuyuruhe Dominiko. Wararupfuye koko. Nese ubu ngubu ntibirangiye, ntuduteye umwaka ubindagira cyahagurutse. Arakwarakwarakwara. Undi se ubu ni Niko sha, ndatera umwaka unshaka. Ubu si iwanyu nta ndege zibayo ku buryo uza kwicara? Niko sha, ngo ntera umwaka uko ngana uku. Tera umwaka. Umwaka usugenda. Reba sha, umva sha, iyi Kigali rero sha mutareba twaranayisukuye, twebwe tukaguma tukayiberaho nabi, ariko nicyo cyaje nibwo ukiva mu cya si ubundi. Wowe igifundi wakigishijwe nande sha? Njye igifundi nakigiye muri sarayi, igifundi nkigira mu rutoki, nkigira ku mutwe no ku musatsi hose. Mbariza. Ariko wakigiye? reka manze nkubaze. Ngewe ndi maso wemewe. Uri maso. Ndi maso, urumva? Reka manze nkubaze nk'ubu ubundi muzehe, kuri foro ya cyenda n'iya munani ubu wayigeraho? Foro ya cyenda n'iya Tujye munani. tuvugisha ukuri. Niko sha. Reka manze nkubaze, ku Kinamba urahazi? Kinamba? Puwaruru shyano urahazi? Padiri. Puwaruru. Kiriya kiro kigendera imihanda imwe igendera hasi hejuru, kiriya nagihereye muri fondasiyo, ndagisakara, nkikubita design, Ubu gitera se asa imicanga. nk'umuntu Aho wagize cya aho kiraro. babera injiji. Ubu se uyu nguyu barasa. Dore sha, reba igikoresho. Uzi yuko Iki cyitwa iki? Uzi Iki yuko urakizi? Uzi yuko abantu bubatse Nakimenya kiriya ko kiraro ndi batanakiriho? None se ubwo uravuga iki? Njye mba nzi. 75 twakibatse, 75 nari ndi Iyo umuyede. nahoze mvuga ngo uradutera umwaka. Ibaze abayede. Wari umuyede. Abayede barubatse. 75. Ukivuye reka. None umuyede ntasenyesha umufundi wanjye gera. Bwarayase. Uri igicuba. Nimubyihorere. Ye niko, oya, ubu ugize gutya urifashe, uraje nguje ngo gutegera ngo kw'iyi ndege yacu. Ariko se reka manze Reba nk'ubu ngubu hashize amasaha angahe nta muntu uraza no kubaza umuyede Iyi hano. ndege ni iya so, ni iya nyoko. Mbese weho n'iya nyoko ku buryo uza kuyicaraho? Ariko inaha ndaharambye. Ese ubundi muri kuburana? Uziko iyi ndege ariko sha nanjye ari njye nayiforomye? Wamaze none se niba Foromwe warayiforomye. n'iminsi. Ariko uziko indege ahantu ubu butaka nubwo mbwicayeho, nubwo nabuze ubwenge bakarinda bahubaka. Nawe urabizi Ubu ugiye ko wabuze. kuvuga ko ari ubwa nyoko? Oya nyine, nawe Ubu ugiye yarabuze, kuvuga ko ari arabizi. ubwa nyoko? Hahoze ari mu kwacu. Mukwanyu we nande? Mu kwacu njye na basaza Usugira banjye. ubutaka? Uri Usibye umukobwa. Uri umukobwa ku buryo ugiye abasaza bawe. Umukobwa. Indeshyo gusa. Ariko reka akantu ko kavuye Uri kubona atarasaze? Ariko Atavuye indera ejo ubu buntu uko aribwo bwicariza rwa mugani bunayitera n'umwaka indege, nk'ubu wewe udari iwanyu baracyakugaburira. Agaburirwe n'iminsi, urabazi se ko bahari? Ntese nk'ubu waje gutunara ku ndege ko ari mwebwe muzimagira. Ngo reka mbanze mubwire, aho waje gushaka akazi nanjye niko kanzanye. Ese ubu urakora iki? Hanyuma se urabyibona, ni ubwa mbere cyangwa ubwa nyuma mpaje? Urabona ari ubwa mbere mpaje aha, naragutanze. Ariko Aha hashobora kuza umuntu agatwara njye akagusiga. Ndabizi. Mba twumvikane. Igikapu cyaza cyajyamo inyundo, kikajyamo umwiko, kikajyamo na Nakubwiye ngo niyo naba umuyede hari ibyo nakora bindi uwo utakora. Ndabizi. Si ubundi waretse tukagisoresha? N'akanyiro. Icara ku ndege yacu. Ah, ariko sha nasoze ibarati. Urebye Niko sha, nabi wasora. umusoro wa 400 narawusoze. Ayi, ubwo se uransoresha iki? Ariko pfuye urenda. Umusoro wa 400, umusoro wa 400 se nimba warawusoreraga iwawe wagomba Kireke kiwe. Wagombaga wanawusoreye Ahubwo ahangaha. usorera. Ahangaha uburyo habayeho urahaye. Sha mwaretse tukareka kumarana. Cyahenda. Reka nkubwire, singena sindagura, ariko mbizi neza ntuntanga kubona Ushoboye akazi kuba iwawe. utagenda utanaragura, ariko siko cyangwa nyoko bakaba baragura. Ntacyo. Na nyoko. Ariko ndakubwira Na yuko yego sha. ndakubwira yuko Nyogokuru wawe. Yarashaje, yaritahiye, none iki nacyo kiravuga. Wasanga yarabigusigiye, nta Ye, wamenya. yaritahiye, none iki Yarabigusigiye nyine. Ariko ubundi kuki wubaha ukabakuru? Abakuru si ubwo wowe wubashye abato? Zaho bihera. Saya magore n'ayawe ra? Kagororwa mu birenge, karindagira, kahambirwa, gapfuka, niko wakigoryi ngo uravuze ngo Ni ukukibona giteye nk'urunonko ngo ni umugore wanjye. Rero shahu. Shahu dispo. Waretse tukareka kumara. Genda. Mumarana, mumarana, mwarasangiye. Nifitiye ibibazo. Ikigwa Nabuze kibimenye akazi se. ariko uri kuzana Mwaramutse, amagambo mwaramutse, nk'ayo mwaramutse. ngayo. Hey, Karibu bosi, karibu. boss. Eh, eh, karibu bosi we. Uri guteza ibishahuro. Njye mfite n'umwe. Eh, ndanagorora, ndanagorora. Indege bambwiye se. Eh, Buriya ngenzi gukora neza. Yewe mva n'umwiko ni Asa muza Eh. gushaka ikibazo ko mwagora. Reba, eh, yego bosi. Mureke, ariko ari ibitiramo. Mwe muretse gushaka. Eh, Nari ndi gukoresha abahungu gusa yego. n'abagabo. Eh, Hari abari guterura amabuye, eh, abandi barimo barubaka, Aya ntayashobora. ariko nabuzemwo genda, kandi igihugu kitwemera gukoresha Wabuzemo urugendo. genda. Eh, Ubwo rero eh. ndi kubona ngomba gutwara umukobwa. Byabaye. Oye, none iki ni ikiyede? Iki ni Mbese ko ikiyede? yari umuyede n'umugabo. Iki ni ikiyede? Ntabwo aribyo ndi gushaka. None se nakoresha abagabo gusa? Eh. Eh, ndi gushaka mwo Bose igitsina gore. nzi gukora finissage, nzi kubaka n'amabuye, nzi no gutera n'irangi, ndi peintre, eh, nkongera eh. Nta kibazo. Nese bose. Iyo ndege Nta kibazo, ibyo ujye kubikora iwawe, twagiye. Nimusigarane iyo ndege yawe. Uyu niwe nashakaga. Kagenda bukwirireho ababosi b'inyatsi. None se niko mpunga, sibyo nakubwiraga? Kabwirwa inkuru wowe gapfa. Ubundi nakubwiye ngo ukicara ahangaha ubu ngubu birarangiye, kandi mfitanye ibibazo n'umugore, mfitanye ibibazo na nyir'ibyondo use. Basha, nta n'umuco wi. Ubundi baravuze ngo igihe icyo ari cyo cyose nubona ahantu umusaza, jya umuhitaho utanamurebye, cyangwa niba ngombwa unisubirire mu rugo, ko abasaza kuva na kera mutera umwana. Za nyiramabwatara wari wirengereye se. Abwatarwe n'iminsi. Ah, tara uruhara, nibe nanjye harimo akagofero jye, tara uruhara, reka turyotanesha. Harya ngo ikigore ngo byagenda. Kagorana ibirenge. Eh, yewe ngo bagusohoye. Ubu se mbuze akazi atari ukubera kuza kwigutera iseta umwaka. Ah, ubu si bo bajyanye. Wereka manze. Kiriya kiyede Byajyaga bajyanye. ubundi utaraza, Ahubwo. byajyaga bigera 1:30 indege itarahaguruka. Ahubwo sha, byihoresha, byihorera, Imana irimo kubikaranga. Ubu ni njyewe indege nyivaho saa 4 z'ijoro. Genda. Kandi ndayacyura noneho. Ande. Noneho kugira ngo wumve se uri kuburanga. Nagize umwaka. Uri kuburanga. Umwaka njyewe umuntu reka ye. Uri kuburanga ngo nkugurize ujye kurya, ureke uwo mushinga. Ntacyo mpa 500. Cyangwa se niba 500 ntayo ufite, mpa senkisi. Kare kose. Ubwo rero reka tujye inama nk'abarya b'imbuto, sibyo? Reka gushwanira kuri ubu butaka. Nimba ari ibiryo ushaka, ibiryo byo ndabikugura. Ejo nawe nakoze, ejo nawe nakoze. Noneho ndi kukubwira nti njyewe iyi ndege iyi ngiyi ntabwo barambirwa. Urabona reka ari akagabo kariya kangana nk'ifuni ivuye guhaha, kajyanye uriya mukobwa, buriya kagiye kumukorera. Hari n'igihe nyine urumva ngo niwe waburaga mu bantu bari gukorayo. Kariya kagiye buriya agiye kukagira. Kugiranye kukabirindura basha. Boss, Yego, boss. karibu, karibu, uraho? Karibu. Amakuru yanyu ni meza. Aha ngaha niho bita ku ndege. Naho wahageze, wahageze kwa Gisesa Bayore. Bo, ibikoresho byose murabifite? Cyane. Ibintu byo gutera gudumara, ibintu byo gutera. Ariko mwana, nturakwa n'umwiko se? Umaze iminsi unakora. Hano kiruzuye ibikoresho. Mwumve rero mwabafundi, twumvise. Njyewe dore umufundi uje gukora iwanjye, kuko iyo unyangirije isima gato ukabyica, ni uguhita gukandagira. Uranyumva neza? Nzi no gusasa neza ugashyiraho. Ihute se, itonde se, banza wumve akazi kanjye. Ni condition gato cyane unyangiriza isima tubona. Hano umufundi akorera ngahe? Njyewe ni 25,000. Genda se. Wanjye ndakora Wowe nangahe? 12. Mwese muracyakorera menshi. Nshaka umufundi ukorera 5000. Aha, genda ujye kumureba kwa nyoko nimba ari waba. Ntacyo, ni ikinyabupfura. Oya, twe ku ndege twihagarara. None se reka manze ngo Ku ndege bakorera Umva. angahe? Bosi, umva. Ntudahoreye, nagukururaho 200 mu mafaranga nakuriye. Bikaba angahe? 25,485. Ndamutse nkujyanye ukabyica nahita nkukuramo umwuka. Se bosi wajyanye ngiye gukorera make. Uzi kubaka ruriba neza. Ruriba. Ruriba. No mu ijuru ku gipangu cya Nyagasani. Amakaro uzi kuyubaka. Amakaroni. Ye baba we. Ariya bagira ngo kuyarya ati kwa kundi ushyiramo ifoku ukagera n'ifu. Wowe uzi kubaka amakaro ko bana kuyarya byo ndabizi. Amakaro niyo nzi kuyarya noneho cyane cyane iyo hariho voka byo. Aba ari nko kurya uko ubizi kurongora umusazi bigenda. Buriya nanatangiye n'abandi cyangwa nagari kunde. Njyewe nakubwiye nti igipangu Nyagasani atahamo nigera cyubatse uzagera ku marembo yacu rero. Ziriya za ruriba. Mbabwira kunyubakira iyi nyubako nkumva mutaha. Uri kubakisha iki? Uri kubakisha iki? Mfite mire gastronomie. Mfite kubaka amakaro. Yego. Amakaro y'uyu nguyu n'uyazi. Mfite no gutera karabasasu. Karabasasu. Yego ko imashini hano mu gikapu. Uzi kuyitera karabasasu. Nziza idamye neza. Inyerera. Ku buryo wagira ngo ni nko muri ayo maso yawe. Ngo ni karabo ry'amasasu. Oya karabasasu njiji. Araho muhera. Ntago ari injiji wenyine kuko mwese ndabona muri injiji. Oya ntacu. Umbwira ngo wayinyereza se ndakubwiye ngo uhashyire gudumara gutya. Oya ntacu. Weho duha akazi. Twe tugukorera akazi ubundi. Nubona ibyo bitari byo nge ntunyishyure. Noneho rero umva boss reka nkubwire no kuntu noneho ndenze. Urumva? Ngewe ejo bundi hari niyo nubatse saa sita batampaye yo kurya yahise ihirima. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atagwaye amafaranga yo kujya muri koze inzira idahirima. Wewe ntabwo nkujyana. Oya uranjyana. Weho saa sita umpa yo kurya inzu ntabwo iri. Oya ndumva utera imyaka myinshi wowe ntabwo wanyewe. Sinumva ngo hari abo wari uri kwiringira ngo bace amakenya. Nisubiyeho ni 30. Oya. Ntacyo weho 30. Ntacyo wenda yaguhapfa kujya kuyakorera niba ngiye wanyanze uraza kunguriza. Ni 30. Urabyumva? Ngo nazubaka zigahirima. Mureke nigendere ndabona hano mpabuze umukozi. Ye? Nta mikorere yanjye. Ariko boss. Mwese ndumva ari Umbase. Oya habe nigende. Agenda intambike. Abakire bibitse nabo ni inyatsi zidadada. Hari n'igihe rega hari n'igihe bakubona wicaye ku ndege bakaza kukwibariza bakagira ngo wanabura. Ariko ntabwo uraho mama we. Muraho neza. Muraho. Amakuru se? Amakuru ni meza. Mumeze mute? Amakuru ni meza. Urumva mbabwiye. Y'amasaha yo kubaka inzu yemewe yagize. Yego. Mwanya akavava mugatuma nireke agasenge ubundi mugahita mwigendera. Uratanga. Ceceka. Uri guca ngahe za aho habamo n'igifungo ngeraho. Reka tuve hano dupatane. Ni 40,000. Murango ingahe? Urampa 40 ngewe. Ariko ngewe mfuriwe Dominique urampa 40. Ariko murizanira n'amabati. Ceceka. Uzi ko ibyo bintu tugiye gukora bitemewe habamo n'igifungo. Ibyo sara. Kubaka akajagari. Ntabwo uzi yuko ariko n'indege zisigaye. Uje gushaka abakozi nta mabati ufite none. Mbese ni muce 40 murizana n'amabati yanyu muzane n'inzugi zanyu. Ariko uyu munsi hari twanarugera. Igendere. Reka gukuriraho 5, 3, 5. Inote ntabarenze n'inote ya bibiryo. Angahe? 2000 ku mufundi ya gushaka se. Nubwo ariko ibifundi bya reka manze nkubwire nubwo waba warabishe mu ntambara nubwo waba naranakurayeho. Sha ibikoresho byanjye ngiye kubisubiza mu ibanki. Nari ndayemeye muhaguruke tugende. Kare kose ubundi muba mwica. Muhaguruke mama tugende. Sindazafunga izibazo zanyu z'amahane. Muhaguruke tugende. Ntacyo reka twemere ko turimo. Ariko niturangiza kubaka. Ntago ngiye. Ariko mufite ikihe kibazo? Nyine umva nyine kamanze nkubwire tubanze tugende. Waretse ubugambo. Muhaguruke ariko. Ariko nitujye ngiye ninjya gutahura abanza namanze nanakudunangiye. Ariko ubu bufundi icyo umuntu arabanza maze nkwereke ububwa bwanjye. Twagiye.